Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimire mwese muba mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu, ari nako kandi mboneraho gukomeza kubifuriza intangiriro nziza z'ukwezi kwa cyenda umwaka wo turimo no mwaka 2020. Ndagira ngo twihuse cyane rero tunyarukire ku makuru abanyarwanda benshi bari bakeneye kumenya, bifuza kumenya niba koko nyakuba Perezida Paul Kagame akiri muzima, dore ko hashize iminsi bamwe rero mu barwanya leta y'igihugu cy'u Rwanda ndetse batanifuriza ineza igihugu cy'u Rwanda bakwirakwiza ibihuha bavuga ko nyakuba Perezida Paul Kagame yaba ngarembye, dore ko batanatinya kuvuga ko yitabye Imana. Ni mu gihe rero nyakuba Perezida Paul Kagame ameze neza, ndetse no mu kanya gato cyane gashize nibwo ibiro bye ari byo Village Urugwiro bisohoye itangazo rikomeye cyane bigaragaza ko kuri uno munsi yitabiriye irahira ry'umuyobozi wa Banki Nyafurika itsura amajyambere. Nibutsa kino banki yanahoze iyobowe n'umunyarwanda Donadi Kaberuka. Nayo makuru rero noneho abanyarwanda benshi bari bategereje kumenya, banategereje kumenya ukuri koko, tugiye kuba turebera hamwe. Ariko kandi nkwibutsa ko usibye n'aya makuru tukugezaho n'andi atandukanye, aho twibanda cyane muri politiki, showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi makuru menshi abatandukanye. Gukomeza kubana natwe rero muri aya makuru biroroshye cyane, ureba hasi handitse subscribe ni mu magambo atukuru kakanda, ubundi ukizera ko gatanu kuri gatanu uzajya ukomeza kubana natwe muri ayo makuru yacu ndetse n'ibiganiro binyuranye tuba dukomeje kugenda tukugezaho. Na gutindiye rero, reka ku buryo burambuye tubanze turebere hamwe ibijyanye n'itangazo ibiro bya nyakuba Perezida Paul Kagame Village Urugwiro bisohoye. Byagize biti ubu nyakuba Perezida Paul Kagame yitabiriye umuhango w'irahira ry'umuyobozi wa Banki Nyafurika itsura amajyambere Akin Desina ku myaka itanu agiye kongera kuyobora ino banki, ni ukuvuga manda y'imyaka itanu. Nibutsa ko ino banki yahoze iyoborwa n'umunyarwanda Donald Kaberuka, yayiyoboye kuva muri Nzeri umwaka 2005 kugera mwaka 2015, ari nabwo yasimbuwe n'uyu Akin Desina nawe wari umaze kuyobora manda ya mbere. Uno munsi ari nabwo nyakuba Perezida Paul Kagame yitabiriye uno muhango warurimo unyura live cyangwa se imbona nkubone ku rubuga rwa YouTube nk'uko babitangaje. Perezida Paul Kagame rero akaba ari umwe mu bitabiriye uno muhango. Ibi byose rero bikaba bije bikuraho urujijo benshi mu Banyarwanda, by'umwihariko bakoresha imbuga nkoranyambaga bari bamazemo iminsi bayizera ikinyoma cyambaye ubusa cy'uwitwa Padiri Nahimana, dore ko yari yarigize umunyakinyoma wa mbere wihaye kubeshya ikinyoma cy'uko nyakuba Perezida Paul Kagame yaba afite ikibazo. Ni mu gihe nk'uko bikomeje kugaragazwa n'ibiro bye akiriho ndetse kuri uno munsi yitabiriye uno muhango ukomeye cyane wirahira ry'umuyobozi wa Banki Nyafurika itsura amajyambere. Si ibi byonyine bikuraho urujijo, ahubwo ni mu minsi ibiri ishize nk'uko n'ubundi bigaragara kurwanya kubahwa Perezida Paul Kagame we bwite aherutse kugaragaza ko yishimiye intsinzi y'ikipe ya Arsenal, agaragaza ko yishimiye kuba Arsenal yongeye kuba igiye kugaruka mu bihe byayo bya kera. Ngayo nguko rero ngira ngo abanyarwanda muhagarike gukomeza gukurikirana ikinyoma cy'uwitwa Padiri Nahimana, dore ko noneho bidasubirwaho mumaze kumenya ukuri biturutse muri ritangazo risohowe n'ibiro bye Village Urugwiro, byerekana ko uyu munsi tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda 2020 nyakuba Perezida Paul Kagame ari umwe mu bitabiriye rino rahira ry'uyu muyobozi wa Banki Nyafurika itsura amajyambere, wari urimo arahirira manda ya kabiri yo kuyobora imyaka itanu ino banki. Uyu akaba yitwa Akin Desina. Mukomeze mugire ibihe byiza, mudusigira ibitekerezo byanyu. Ariko kandi benshi bakomeje kwibaza bati se uyu Padiri Nahimana ni muntu ki? Uyu padiri ukomeje gukwirakwiza ibihuha ndetse n'ibinyoma mu Banyarwanda ni muntu ki? Reka nawe tumugarukeho ku buryo burambuye mumenye ese uyu mupadiri ni muntu ki wamaze no kwirukanwa burundu mu idini rya Katolika.
Uyu Padiri Thomas Nahimana nkibutse ko ari umuyobozi w'ishyaka Ishema ry'u Rwanda, akaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru Le Prophète .fr, azwiho cyane rero amagambo y'urwango, ibinyoma, ivangura rishingiye ku moko. Akaba kandi yaritangarije ko yanga ubuyobozi buriho hano mu gihugu cy'u Rwanda. Benshi banakeka ko aricyo kimutera kwirwa tambaza ibinyoma, ariko kandi abandi bakabishingiraho bavuga ko yaba ari umusazi cyangwa se yaba atuzuye mu mutwe. Uyu mugabo akaba yaraje gukina politiki hano mu gihugu cy'u Rwanda, itahuka ryero rikaba ryari rigamije gutegura kwitegura mu mbabarire guhatanira umwanya wa perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda mu matora icyo gihe yari ateganyijwe muri Kamena 2017. Mbere y'uko dukomeza rero iyi nkuru, mwibutse ko tukugezaho n'andi makuru atandukanye, haba muri politiki, muri showbiz, siporo, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi. Urebaho hasi handitse subscribe, hakande ubundi wizere ko 5/5 uzajya ukomeza kubana natwe muri ayo makuru yose. Ese uyu mugabo yaba ari muntu ki? Ikibazo mukomeje kwibaza. Uyu mupadiri wiyise Umutaripfana, mwibuke ko akomoka muri diyoseze ya Cyangugu ndetse yanayikoreyemo imirimo ye y'ubusasaridoti, ariko ubusanzwe avuka mu murenge wa Nzahaha ni mu karere ka Rusizi ho mu ntara y'Iburengerazuba, ni hano mu gihugu cy'u Rwanda. Padiri Nahimana, uyu Padiri Nahimana w'imyaka 45 w'imyaka 48 y'amavuko, yatangiye kumenyekana hano mu gihugu cy'u Rwanda hari mu mwaka 2005, ni nyuma yo gutangiza igitangazamakuru icyo gihe cyakoreraga kuri murandasi Le Prophète .fr. Icyo kinyamakuru ni nacyo kandi yagiye akoresha kugeza magingo aya, ni mu nyungu ze bwite no gusakaza amakuru y'ibihuha ndetse y'ibinyoma yangisha abaturage ubuyobozi ndetse n'ingengabitekerezo mbiye ya genocide. Abakurikiranira hafi ibitangazamakuru ndetse na politiki muri rusange bemeza ko icyo gitangazamakuru kuva cyashingwa gitangaza amakuru yuzuye urwango n'amacakubiri ashingiye ku moko biranga uyu muheza nguni Padiri Nahimana, ndetse kuri ubu ngubu magingo aya akaba noneho yaje ku mbuga nkoranyambaga, dore ko ariho none akomeje gutambariza ibyo binyoma bye byuzuyemo amacakubiri ndetse binakubiyemo kwangisha leta y'igihugu cy'u Rwanda abaturage. Nahimana akaba yaraje kwinjira rero mu bikorwa bya politiki ku buryo bugaragara hari kuwa 28 Mutarama 2013, ashinga ishyaka yise Ishema ry'u Rwanda, maze icyo gihe ngaribera umunyamabanga mukuru. Gusa icyo nakwibutsa kuri uyu mupadiri mutarimuzi ni uko Kiliziya Gatulika yitandukanyije nawe rugikubita, ndetse namwe mukunda gukurikira ibiganiro bye ndagira ngo mumenye icyo kintu ko Kiliziya Gatulika ni ahantu na hato bahuriye. Uyu Padiri Nahimana wakoraga inshingano ze z'ubusaseridoti muri prefectura muri paruwasi ya Muyange ni muri diyoseze ya Cyangugu, yaje guta inama ze yashinzwe maze ajya mu gihugu cy'Ufaransa, ni nyuma yo kuvugwaho imyitwarire icyo gidahwitse itari na myiza habe na gato yo kunyereza umutungo wa Kiliziya n'ibindi binyuranye. Iyo mirimo y'ubusaseridoti ndetse na politiki ze zidafite ishingiro. Ni tariki 19 Mata 2013 nibutse ko Musenyeri icyo gihe wari wa diyoseze ya Cyangugu Jean Damascene Bizeyimana yafashe icyemezo cyo guhagarika Padiri Nahimana kubera gutandukira inshingano ze za gisasaridoti akijandika muri politiki y'ivangura. Ashingiye kandi ku mvugo n'inyandiko za Padiri Nahimana washinze Ishema, Musenyeri icyo gihe wari arikidiyosezi ya Kigali Tade Ntihinyurwa ashimangira ko Padiri Nahimana ntacyo yageza ku Banyarwanda ni no muri urwo rwego kandi yirukanwe muri dini rya Katolika. Uyu Musenyeri Ntihinyurwa aganira na Leopolo Gasigwa
wakoze inkuru ndende cyangwa se documentaire ifite umutwe mu rurimi rw'Igifaransa, ariko tugenekereje mu rurimi rw'Ikinyarwanda ugira uti ikibyimba cy'ukuri. Yagize ati sinumva ko ishyaka uriya mupadiri yashinze ryakunga Abanyarwanda. Ntabwo njye rero mfite gahunda y'ishyaka rye, ariko nanone nkurikije ibyo nagiye numva hirya no hino, nasanze ko atari ishyaka ryagira icyo rigeza ku Banyarwanda cyangwa se ryagira icyo ribamarira. Ngayo nguko rero ni byinshi mu by'ukuri bidahwitse twavuga kuri uyu mupadiri, ariko ni munyihanganire iminira ahangaha n'ibidukundira, tuzongera tubakusanyirize indi nkuru ndende ivuga kuri uyu mugabo, dore ko yanakunze gushyigikira imitwe igamije guhungabanya igihugu cy'u Rwanda irimo nka FDLR n'indi itandukanye. Yose ni amakuru rero kuri ubu ngubu dukomeje kugenda tubakusanyiriza kuri uyu mupadiri, hanyuma nzagaruka gatanu kuri gatanu n'ubundi mu gihe gito kandi cya vuba nyabagezaho nk'ibisanzwe.